haba indwara haba ubupfubyi haba amaganya ibyo byose ni umwami yabisoreje haba indwara haba ubupfubyi haba amaganya ibyo byose ni umwami yabisoreje haba indwara haba ubupfubyi haba amaganya ibyo byose ni umwami yabisoreje haba indwara haba ubupfubyi haba amaganya ibyo byose ni umwami yabisoreje. Yanjye nitwa Mukiza Gedeo, umushumba w'itorero rya Zion Temple Rurengera. Ndubatse ndi umugabo, mfite abana 4 nibo nabyaye, abahungu 2 n'abakobwa 2, ariko mfite n'abandi ndera umuryango turimo abantu benshi. Kubagezaho ubuhamya, habaye umunsi umwe simwibuka neza, ariko itariki nzibuka zari itariki 2 z'ukwezi kwa 3 muri 2006. Nararyamye mare kuryama, mbyutse mu gitondo nko mu masaha ya saa 11 za mu gitondo, nari nicuye numva ndiwe ino iringiri ryo kuguru kw'iburyo, ino rirerire. Ndahashima hano munsi y'ino, ndahashima cyane. Ndabyuka mu gitondo ndetse ntangira kumva naha ku murundi handya, naho ndahashima. Mu mwanya njya ku kazi, nakoraga akazi k'ubwarimu, ngenda ku kazi. Ngeze ku kazi ntangira kwigisha abana. Uwo munsi abarimu ntibari baje kuko njyewe nari umuyobozi w'ikigo. Hanyuma umwarimu utari waje yari umwarimu w'igifaransa. Ndavuga tereka ngerageze nigishe abana, wenda mbigisha igifaransa. Ntangira kwandika umurongo wa mbere, nanditse umurongo wa mbere, nandika umurongo wa 2, ngiye kugeza ku murongo wa 3, numva kuko mu maso hanjye hazi ikintu kimeze nk'umwijima. Umwijima urabudika, numva ni nk'ijoro, ari nka nijoro. Sinabashaga kubona umuntu. Ubwo ngubwo rero ntekereza kuvugira mu bana, wenda sakuze ndaceceka. Ariko muri iryo shuri narize mu mwana umwe, ndamuhamagara ndamubwira ngo naze hano kugira ngo afate ndebe ukuntu nicara. Uwo mwana ambonye asa naho agize nk'ubwoba, ariko narakanuraga, uretse gusa ikintu cyari gihari njyewe sinabonaga, ariko bo ntibabonaga kuko mbonye kuko wa mwana sinanamenye kuko aje. Ndangira kugenda nkabakaba amaboko ndeba ahantu yandebe y'umwarimu ibiri, ndakabakaba ngenda. Hanyuma naje kubona yandebe ndicara. Tumye wa mwana namubwira ngo nagende mbwirire umwarimu umwe aze hano mubwire. Yarahansanze, mare kuhansanga namubwira ati uza amakuru ko numva nahumye. Ariko iwe ntiyabashaga kubyumva kuko yabonaga amaso nyine ndeba nkuko bisanzwe, niko yabibonaga. Ariko njyewe rwose ntabona na gato. Araza mare kuza arambwira ngo nimpaguruke, agerageza nko kuja kumfata, ariko amaboko akazakomeza akayagira buke kugira ngo arebe neza kuko mbona. Yaje kubona kuko ndabona, aramfata anyuriza moto, ndagenda ngera mu rugo. Ngeze mu rugo nabashije kubiceceka, sinashotse mbivuga vuba kuko nageze ku buriri ndaryama. Ariko hari icyo nibajijeho, naratekereje ndavuga ati ariko mana mbaye impumyi. Ndaryama. Bugiye guca mu gitondo, uwo munsi bwarije, bugiye guca mu gitondo nibwo natangiye kandi kumva natunguwe nk'umurwayi wa malaria. Tangira guhuza amenyo, ntangira kugira imbeho, bene ibyo ngibyo. Abantu baraza, nibwo banjyanye kwa muganga. Ngeze kwa muganga barampima, bamaze kumpima ntacyo babashije kubona. Ariko hariho icyo ukuntu kwa muganga nari meze cyangwa ukuntu nari ndwaye, mu buryo nageze kwa muganga ntangira gukama amaraso. Ntabwo byari mu rugo ntibyabayeho, mu rugo nuko guhuma, ariko kwa muganga natangiye gukama amaraso. Kama amaraso, bagerageza kuntera amaraso, bantera amaraso 19. Kwa muganga banjyanye ni Nyagatare, niho banjyanye. Icyo gihe nari ntuye mu Mutara.
hanyuma bantera amaraso 19 kugeza igihe bahankuye ngenda muri ambulance. Navuye aho ngaho Nyagatare bamba transfert ngenda rwa Faisal, niho narwariye. Nageze rwa Faisal rwose njya muri koma, nabaye ahantu muri koma, nanjye sinamenyaga bamwe bajaga kunsura, nagiyemo ibintu bya bomboni mu bya bindi bimwe bya sonde, mpagira iminsi. Ariko iminsi nageze muri Faisal naje kuyimenya nyuma mu buryo njyewe ntari kuyimenya bitewe na leta nari ndimo, kuko nari muri koma kandi hariho abantu benshi babizi, nanjye sinamenya bansuye kubera kuko nari ahantu hagoye muri koma cyane. Aho muri Faisal rero nahagize iminsi, kuko nahageze ico gihe tariki muri ayo matariki y'ukwezi kwa kabiri, hanyuma nza kuhava mu kwezi kwa 10 tariki 19. Muri ayo mezi yose ageze 9 hafi 10 ntabwo nomenya njyewe nza nibwira kuko ari nk'iminsi, ntabwo nza numva ari igihe kirekire, kuko icyo gihe nari ahantu nyine nkaho ngaho muri koma, ntabwo nabimenya. Bakomeje gupima inshuro nyinshi, bagerageza gushakisha indwara iyo ariyo, ariko nyuma baje kumpima, hanyuma babona indwara, baratubwira ngo tugende dushakisha abantu bo mu muryango, hanyuma baze bababwire indwara ndwaye iyo ariyo. Nyuma abari bahari ari abarwaza, barabahamagaye, babashije guhamagara baraza. Bahageze barababwira ngo icyo bagiye kubabwira cyangwa ibyo bagiye kubabwira ni ibintu bibiri. Barababwira ati umuntu wanyu twasanze impyiko zombi zaraboze. Ni ukuvuga ngo nta wundi muti wundi ubaho, nyuma yo gusanga kuko impyiko zaboze nta wundi muti wundi ubaho uretse kuba tumushizemo igipira cya dialyse. Ico dialyse ni sonde, ni ikintu kiza gikora mu mwanya w'impyiko mu gihe zitaba zirimo zikora neza. Shizemo ariko bategereza kuko bazaduha transfer tukaja mu Buhinde, bakajya kudukuramo iyo mpyiko bagadushiramo iyindi. Cyakabiri barababwira ati igisigaye rero ni ugukomeza imyiteguro yo kuzoja mu Buhinde, nubwo tutazi igihe muzagendera, ariko ni ugukomeza imyiteguro. Ikindi cya mbere ni ugushakisha umuntu uzoja mu Buhinde bamukuremo impyiko, hanyuma we bayigushiremo. Icyakabiri baravuga ngo nanone ni ikintu gihenze, kugushiramo ibyo dialyse ni ubuvuzi buhenze cyane, butwaye amafaranga menshi. Icyo botugira inama nuko twogerageza kwifashisha muri leta kugira ngo barebe kuko hari icyo yodufasha. Icyakabiri ni ugushaka amafaranga. Iyo dialyse imwe gusa kwari kwishiramo yatwaraga 56,000, kandi ku munsi nabonaga badushiramo 2 ku munsi. Ubwo ngubwo rero babwiye abagabo bari aho ngaho, barababwira ngo nimba mubyemeye mutubwire, igisigaye turebe natwe icyo twakora nk'abaganga, tugende tumubage tumushire mu ico, kuko byari ibintu biheze. Ntabwo umuryango wahise ubaheze igisubiza aho ngaho, ariko kandi bitewe n'uburembe nari ndimo. Ubwo ngubwo byabaye ngombwa kuko abaganga ubwabo babwira umwana wari ungwaje wari uhari, baramubwira ati ngwino we usinye, hanyuma tuje kubaga umuntu tumushiremo icyo kintu cyitwa dialyse kuko arembye. Nyuma barabikoze, baragenda barambaga, banshiramo icyo gipira cyitwa dialyse. Ndakigiranye iminsi myinshi, ayo mezi nabashije kuvuga. Ariko kugira ngo tuvuge mu ncamake, kuko nababwiye ngo ngize ngo mbivuge cyane umwanya nkuko biri, no twara umwanya munini. Ariko ngiye kubabwira ukuntu Imana yasanze aho hantu irankiza. Ukuntu nakize rero, hari ibintu bigera nko kuri 5 byamfashije kugira ngo mbashe gukira. Ikintu cya mbere, nubwo narwaye kandi nkarema nkagera muri urwo rwego, ntabwo numvaga ncitse intege. Iyo nagaruraga ubwenge, numva afite kwizera kuko hari icyo Imana ishobora kumfasha cyangwa Imana yongorera. Icya kabiri, hariho amasengesho yabera nyuma ndwaye, kubera ko
nanjye nigeze kugira uwo mutwaro cyangwa icyo gihe nagira umutwaro wo gufasha abandi. Abantu benshi barasengeye, benshi batandukanye mu bihugu byinshi bitandukanye, abiyiriza ndetse n'itorero nayoboraga aho ngaho i Nyagatare rya Bega. Iryo torero naryo ryafashe amasengesho bagenda basimburana. Ayo masengesho rero inzanaha agaciro kenshi nkavuga ngo masengesho Imana yarayumvise. Ariko ibyabaye imbarutso ni nk'ibintu bigeze kuri bitatu byabaye imbarutso cyane yo gukira kwanjye. Ikintu cya mbere cyabaye imbarutso ni inzozi narose. Nararyamye inzozi zimwe zirotamo inshuro zitatu. Nararyamye mbona nda ahantu ku misozi yaho twabaga muri Kongo, ahantu bita mu Mikenge hafi y'ibitaro. Hari akantu k'akarambi k'agasozi, ni ahantu niho nabonye narindi. Hanyuma mpageze mbona umuntu kukwaza, ariko uwo muntu kunde yarateye imiterere yiwe yarateye nk'umusirikare, ariko imyambarire yakambara nk'umuganga. Araza nsanga aho ngaho ku musozi. Icyo yambwiye, arambwira ngo uzi kuko Imana ishobora byose. Ndamubwira ati ndabizi kuko Imana ishobora byose. Arongera aragaruka aransanga, arambwira ati se urabizi kuko Imana ishobora byose? Ndongera ndamubwira ati ndabizi kuko Imana ishobora byose. Noneho ageze aho asa naho ateye intambwe yigira nk'imbere ho bukeye. Ageze ahantu mbona hari indege. Ya ndege ayinjiramo, mbona yambaye bya bintu bajya bambara nyine abantu batwara indege, yashishizemo ikandara. Hanyuma arambwira ati ukomeze undebe, hanyuma nkwereke ukuntu Imana ari Imana ishobora byose. Nanjye ndakomeza ndamutumbira. Afashe ya ndege arayizamuye, igeze mu kirere irakomeza irazunguruka hejuru mu kirere. Nanjye ndakomeza ndayireba, ndunamura amaso, ariko ntiyari hejuru cyane, yari hafi nk'ay'igiti bene iki cyakuze bishobora kuba cyagarukira. Ndamutumbira nawe mvugisha ari hejuru, akambwira ati se urambona? Ati tangira kubona ya ndege kuko gikomeza kuba ikintu kinini nk'igiplastike kiratumba, k'ikintu kigiye nko guturika. Hanyuma mbone kigiye guturuka ngira ubwoba. Mu mwanya numva kuko giturika nyine kiraturika cyane, kigira ngo po ibisate bimwe biguye ahangaha imbere yanjye, bindi biguye inyuma, bindi biguye hirya. Hanyuma ngiye kubona mbona wa muntu kuko ava hejuru ari mu kintu kimeze nk'imitaka ya nimwe y'abaparakomando, araza ikirenge ciwe hasi, arambwira ngo se urambonye ukuntu Imana ishobora byose? Ndamubwiye ngo nakubonye. Nta kintu yakoze. Ndaryama ndasubira ndazirota gutyo nyine, ndongera kandi ndazirota uko nguko inshuro ya kabiri. Ngeze ku nshuro ya gatatu mbona wa muntu kuko azaranyegera bande ndi, arambwira ngo ni nasama. Ndasama, nasamye numva uko kintu kiva mu nda kizamuka nk'inzoka, kigiye kugera hano mu muhogo, numva cuzuye umuhogo, numva ngiye nko kuruka. Ariko giserukije umutwe aragifata, aragikurura, agikuruye gikubita hasi, mbona n'inzoka. Arambwira ngo se urabibonye ukuntu Imana ishobora byose? Ndamubwira ati ndabibonye. Ubwo ngubwo narongeye kandi ndaryama ndasinzira. Mbona wa muntu kwaza arambwira ngo se izo nzozi warose wazimenye? Ndamubwira atoya. Arambwira ati ndazi gusobanurira mu ncamake. Kimwe cya mbere, iriya ndege wabonye mu kirere yatumbye ni urupfu, ryari igare ryawe. Kuriya guturika ni ukuburizwamo kw'igare. Uriya muntu wabonye umeze nk'umusirikare cyangwa se umuganga, umudokiteri, uriya muntu ni marayika waje kugufasha kugukuraho ririya gare. Umuntu aragenda. Nyuma nicuye numva mu mutima wanjye ngize ibyishimo, numva kandi binyongereye nko kwizera. Kwa kwizera kumwe nari mfite, nari nsanganywe, numva za nzozi zinyongereye kwizera, numva gupfa nta kurimo. Icya kabiri cyafashije, cyabaye imbarutso n'inyigisho nagiye numva. Hariho abantu bansuye baza mu byiciro. Umuntu wa mbere wansuye hari umugabo w'umupadiri. Wa mugabo w'umupadiri yaraje aradusura, twari benshi aho ngaho muri sare. Ariko igituma mvuga ngo yaransuye nta kindi, ni igikorwa yankoreye.
agiye gusohoka hanze amaze kudusura twese kuko twari turi kumwe n'abandi banyagatulika bari barwaye bari baje gusura. Hanyuma agiye gusohoka arambwira ngo ese ngo ngusigira agatabo, noneho ndikiriza sinabashaga no kugasoma. Agahaye umurwaza, abwiye umurwaza ati ngaka gatabo tuguhaye ugende ugasomere umurwayi. Agasiga maze kugasigira umurwaza ajya kugafata aragasoma. Agasomye nagasanzemo amagambo meza, ya magambo mu buryo yanyongereye kwa kwizera kumwe nari mfite nari nsanganywe. Murabizi kuko twavuze ko nubwo narwaye nkagera kure nkaremba, n'iyo burembe ntabashije kuyivuga kuko sinovuga icyo ntazi. Iyo umuntu avuga ngo ari muri koma burya nyine ntabwo ubuzi idegera urimo, ariko ako kantu kaje kunyongerera kwa kwizera. Uwa kabiri muntu wansuye ni umukobwa w'umudivantiste. Umukobwa w'umudivantiste nawe yaraje, cyo ntamenye sinzi nimba muri twari harimo abadivantiste, ariko yaje kudusura bisanzwe. Nawe aradusura, hanyuma agiye gutaha arasubira kandi arambaza ngo pasiteri ngusigira agatabo. Yari agafite mu ntoki, afashe ka gatabo agahaye umurwaza. Ako gatabo kari kanditse ngo Vere Angels, kari karimo amagambo ya louange, kari karimo amagambo ya adoration, kari karimo amagambo menshi. Muri ya magambo umurwaza agasomye hari ukuntu ya magambo yamfashije ku mutima. Nimba abwira ngo yamfashije ku mutima ni igitangaza cy'Imana mu buryo mu busanzwe nabo mbibwira bumvaga kuko no kumva ntari gushobora kumva. Iyo umuntu avuga ngo ari muri ko muri mu bintu bya bomboni mu kanwa, ukagira ibindi bya dialyse ahangaha mu mbavu, nkagira amasero ku ntoki n'andi ku maguru hariya, ntabwo byari byoroshe. Ariko igitangaza cy'Imana nkumva ndakurikira. Hanyuma numva ayo magambo aramfasha nyongerera kwizera, numva kuko byanga bikunda nzakira. Abantu ba gatatu yaje ari groupe, ni groupe y'abanyamasengesho. Abo bantu baje kudusura banadusigiye amafaranga 17,000 ntabwo no byibagirwa, ariko twese muri rusange. Hanyuma nabo bagiye gusohoka hanze, nyuma yo gukora ibyo bakora badusura, baririmba, basenga, badusengera, baje gusohoka hanze. Bagiye gusohoka hanze badusigiye agatabo nabo. Ako gatabo kari kanditse ngo Imana ishobora byose. Aka gatabo ko ntabwo nigeze ngasoma, numvise gusa titre yakwivuga gusa ngo Imana ishobora byose. Numva iryo jambo rihuje na rya jambo wa munzosi, wa mugabo yambwiye munzosi zivuga ngo uzi ko Imana ishobora byose. Numva iryo jambo yonyine riramfashije. Ako gatabo sinagasomye imbere, ubwo ngubwo ntibanakansomera imbere nubwo atari njye wasomaga, ariko hariho icyo kamfashije mu buryo kanyongereye kwizera. Ubundi kandi ikindi kandi undi muntu wansuye iwe ndamuzi, ni umuntu twari twarabanye, ni umuntu w'inshuti yanje. Yaraje ahageze ararira cyane cyane, yari umwana w'umukobwa ngo ni Chantal Nyakazungu. Yarashitararira cyane, amare kurira nawe agiye gutaha ansigira agatabo. Ako gatabo nako niko kabaye imbarutso, na gatabo kumo mama w'umuvuga butumwa ngo ni Joyce Meya, kavuga ngo ntuku ku mutima. Ako gatabo ni ikintu cyaje kumfasha, aho niho haje kuba imbarutso ndi buje kubabwira. Ariko hari ikindi nari ngiye kwibagirwaho, cy'inyigisho numvise umuntu arimo abwiriza ahantu mu yindi sare yarirwariyemo abandi barwayi kuri radio. Iwe yarabwirizaga kuri radio, ntabwo ari inzozi, narabyumvise bisanzwe. Uwo muntu yigishaga ijambo ry'Imana, aravuga ngo aratubwira ijambo ry'Imana ry'isezerano. Aravuga ngo Imana izitanga amasezerano y'uburyo bubiri, ngo hari igihe itanga isezerano rifite condition, ikavuga ngo nubwira gutya na gutya nuko nande nzakubwira gutya. Aravuga ngo iryo sezerano riza risohora rimwe na rimwe nkuko ritusohora, kandi ngo bidatewe n'impamvu y'Imana, ahubwo ngo bitewe n'impamvu yacu twebwe kuko tutaza tubasha gukora ibyo Imana ishaka. Hanyuma aravuga ngo isezerano rya kabiri ngo ni isezerano ririmo indahiro. Imana ikirahira gusa, ikavuga gusa ngo nzakubwirira gutya. Iryo sezerano arigereranya n'ijambo ry'Imana, avuga kuko ijambo ry'Imana ari indahiro y'Imana, kandi
ari ikintu kidakuka Imana ndizibasha kubeshera mu ijambo ryayo. Agenda avugamo amagambo menshi mu buryo yavuze ngo Imana yabwiye Isiraheli ngo irababwira ngo nimunyura mu muriro ntimuzasha, nimujya mu mazi ntazabatembana, amagambo nk'ayo ngayo. Rya jambo rero cyangwa icyo cigisho kiza kunkora ku mutima. Mbanza gutekereza ndavuga ati se isezerano njyewe mfite ni irihe? Mfitanye n'Imana ni irihe sezerano nicayeho? Nibuka kuko Imana yari yarambwiye ngo nkiri Kigali irambwira ngo nzokorera ahantu mu ntara ngo ipakanye umupaka na Uganda ngendayo, ariko irasubira irambwira ngo nzova aho ngaho kandi nimukiri Kigali, irongera irambwira kandi ngo nzova aho ngaho Kigali nimukira ahandi mu ntara. Ayo masezerano yose nari nyafite, kandi irambwira ngo numara gutangiza itorero i Kigali igihe ritangiye nko kuja gufata ngo ubwo ngubwo uzorivamo usubire wimukire mu ntara. Sinabyumvaga, ariko cyane isezerano njyewe nari mfite niryo gukorera Imana. Nibyo byose tekereza ndavuga ati no, ntabwo nshobora gupfa mu gihe Imana yirahiye. Isezerano nta kondisiyo Imana yamaye, ahubwo Imana yarirahiriye. Ndavuga ngo ngomba kubaho. Icyo nacyo cyanyongereye kwizera. Reka nsubire kuri ka gatabo k'uyu mukobwa wansubiye ngo imyaka z'ubushandare kavuga mu ntuko ku mutima. Uwo munsi yarakampaye, sinasomye ntibambwiye amagambo menshi, ariko nafashe icyanditswe kimwe cyari cyanditsemo mu gitabo cya Zaburi igice c'126. Haravuga ngo Uwiteka yavana abajana iminyago b'Isiyoni ngo twari tumeze nk'abarota, ngo ico gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, indimi zacu zari zuzuye indirimbo, ngo bavugiraga mu mahanga bati Uwiteka yadukoreye bikomeye, Uwiteka yadukoreye bikomeye, natwe turishimye. Iryo jambo maze kurisanga muri ako gatabo ryaramfashije. Numva umutima wanje umbwira ngo niba ngiye kujya mu Buhinde, gahunda twari dufite nyuma yo gusanga kuko narwaye impyiko zimeze gutyo, nari mfite gahunda barimo bategura ukuntu tuzoja mu Buhinde, akaba ariho bajya kumbaga hanyuma bagafata impyiko bakayishiramo. Aho sinahavuze, ariko kandi kugira ngo tubone umuntu w'impyiko ntabwo byari byoroshe, kugeza igihe muzehe niwe waje. Tukiri aho ngaho rero turi muri iyo gahunda, numva iryo jambo, numva ko umutima umbwira ngo niba ugiye mu Buhinde ukagaruka, iri jambo uzorishime mu Imana. Numva nzaja mu Buhinde ariko nkavayo nakize. Nyuma numva nzorishima mu Imana. Ngerageza uburyo bwose bwo kuvuga tereka nkomeze ndirepete ndebe kuko nza kugeraho wenda ndifata mu mutwe, ariko ntibyabashije gushoboka kuko nari ndwaye, uretse kuko nyuma yo gukira naje kurishira mu mutwe nyine ndariboroka kuko nguko mvuye kubivuga. Uwo munsi rero niwo munsi hari kuwa kane nibwo uwo mukobwa yansuye, niwo munsi nasomye nako gatabo. Turaryama nicuye saa 11 za mu gitondo, numva gusa nzuka n'ibyishimo bidasanzwe, ibyishimo byinshi ntageze ngira ikindi gihe, nta nibyo nubona kuko byari ibyishimo biteye ubwoba. Bya byishimo ntangira kubitekerezaho nkibaza ngo ese ni igiki, ni imwe nkuru bambwiye, ese ibyishimo bivuye simbashe kubona igisubizo, ariko nkumva ibyishimo gusa mu mutima wanjye, ibyishimo gusa, umunezero mu mutima wanjye, ntabona ukuntu nosobanura. Hanyuma y'umwanya mutoya nibwo naje kumva akajwi muri bya byishimo, wa mutima w'ibyishimo nza kumvamo akajwi kambwira ngo wamenya amakuru ko wakize. Iryo jwi rikomeza kunzamo, ngerageza uburyo bwose bwo kuricecekesha, ngerageza uburyo kuricecekesha ndi njyenyine, biranga. Bimaze kwanga rero numva uko umutima umbwira ngo nimbwire umurwaza wari umujyanye iruhande, mukomangeho mubyutse mubwire iyo nkuru. Ndakomanga namubyutsa, yashatse nko kuja nko kwikangaho, arambaza ati se niki, arabyutsa aracanye, yari afite indembe. Ndamubwira ati niyigire hino mubwire, ariko nakoreshaga intoki mubwira buryo. Araje aje ndamubwira ati wamenya amakuru. Ndamubwira ngo mujye kuri kw'Imana ntakize. Aranyitegereza kuko yaracanye itarareba mu maso, abona ibyo nimuvuga ntabwo ari byo, ndacarwaye cyane. Arambaza ati se wakize? Ati nakize. Hanyuma rero arigendera aranyorera, ariko nsigarana akabazo kuko atabashije kumva ibyo njyewe ndimo mubwira. Aragenda yigendera, ndetse asohoka hanze, aragenda bwari butangiye guca. Mu mwanya numva ryajwi, ngerageza kuricecekesha, ariko ngerageza uburyo bwose bwo kwifata nyine, mvuga tereka nceceke kuko wacu yari yancecekesheje, ariko ryajwi rirananira.
komeza kumbwira gusa ngo bwira abantu mu mwanya rero nibwo nahamagaye umurwaza wa mugenzi wanjye ndamubwira ati ngwino hano. Araje ariko nkoresha intoki. Ndamubwira ati bamenya amakuru ni ukuri kw'Imana nakize. Nawe yabyumvise abigira mu rwenya, abwiye abantu bose bari haryo bose, arababwira ati mwamenya amakuru pasiteri karavuga ngo yakize. Ubwo ngubwo umwe murwaza wari ugize umwaka n'amezi 6 arwariye aho ngaho, nawe yari arwaye bene iyo ndwara, araza ariruka ansanga handi ku musego. Fayiro yari hari bahoraga bashiramo ibipimo bapimye umuntu. Araje ararambuye none harambuye akoramo cya gipapuro cyawa munsi cy'undi munsi wakurikiraga. Arambwira ati se pasite wamenye amakuru? Ati ntayo nzi. Uzi kuko ufite creatinine n'iruti yacu, twebwe tugize umwaka n'amezi 6 hano muri Faisal, creatinine ufite wewe ni nyinshi iraruta iyacu. Ati se kurumva kuko ukira gute ufite no creatinine n'iruti yacu? Tihangane nuko agera ngo arambwira ati cyakora ati simbizi, atari ko ushatse wowe cicikora komeza kuvuga cyane kuko ntabwo bishoboka. Hanyuma nuko nabashaka gusa kuncaho ngintege kuko kwa kwizera nari mfite ashaka kuja kugabanyaho bukeya. Ayo magambo yari yambwiye ndamwihorera, nanjye mbasa naho mbaye nkucecekaho. Mu mwanya komeza kumva ryajwi rimbwira ngo nakize, nimvuge rikomeje kuza. Ubwo ngubwo rero umuganga aza kutuvura hari mu gitondo, araza ninjye yabanjirijeho kumvura. Ndamubwira ati muga wamenye amakuru? Arambwira ati ni ukuri kw'Imana njyewe sinzorera mu Buhinde nakize. Uwo muganga rero arambwira ati pasite rero rwaraceceka aranyihorera. Avuye uwundi ageze ku wanyuma nibwo yashubije. Arambwira ati se waruzi kuko kuva muri 1996 dutangiye kumenya indwara y'imshiko kuko cyabaye icorezo, dutangira kohereza abantu mu Buhinde, nta wundi muntu wigeze kugira creatinine nk'iyo ufite. Ubwo ngubwo nawe ashaka kuncintege. Arambwira atari kwicakora ko kuri pasiteri wenda byoshoboka. Numva ndibyumvikanye. Mu mwanya rero nza kubona data wacu aje kunsura n'umugore wiwe. Baraje nabo baza kunsura, yaravuye i Rwamagana azaje kunsura ari kumwe n'umugore. Ntangira kumubwira iyo nkuru kuko numva umuntu wese winjiye wese numubwira kuko nakize. Ntangira kumubwira iyo nkuru, ariko iyo nkuru ntabwo iwe yanayitayeho, ntiyigeze ayitaho. Hari impamvu gituma atayitayeho, wenda yigendera mu bindi by'amafaranga by'ibiki byo kuja mu Buhinde. Ese ibintu byarabonetse, amafaranga azava hehe, uzotanga inshikiwe ninde? Byari birebire cyane. Hanyuma umugore we waje kunsubiza arambwira ati umva nkubwire pasiteri uko biri kose Yesu yazuye Lazaro, nawe ushobora gukira. Titworebera uko umeze, Yesu wazuye Lazaro nawe wakira. Uwo niwe muntu wabashije kukumfashaho kuri ico kintu numvaga nshaka kugira ngo kibwire umuntu abashe kucumvaho. Inza gutekereza ni benshi nagiye mpamagara, ariko ndimo ndagira mu ncamake kugira ngo wenda bireke kurambirana cyane mu bantu. Nyuma yabwo naje gutekereza nje ubwanje, ndavuga ati kuva mu gitondo ko nahamagaye, ko nabwiye abantu, ko navuze ko nakize, kugeza ubu nyine uwo gerageza nkareba ukuntu nokora kugira ngo ndebe kuko nobyuka. Ico nakoze rero napimye nyine kwegura umutwe gusa, ukura umutwe aho wari uri mwegure gutya, numva wese ngiye kuba paralize. Uhereye mu kirenge ukarenga mu mutwe numva ngiye kuba paralize. Ndareka mbima inshuro ngazingaye nka 3 zose, ariko ntabwo byabashije gushoboka. Ku nshuro ya 4 mpamagaye wa murwaza namubwira ati ngwino umfate unyegure. Araza arapima, yafasha hagucya ku ijosi, numva kuko wese umubiri wanje wose ngiye kuba paralize. Ndamubwira ngo nareke. Aragenda. Ndongera kandi numva uko umutima umbwira kandi ngo nongere mubwire, yongera azafate gira nyegure. Agarutse ico yakoze yarantutse gusa. Arambwira ngo wewe urware kimwe nuko abandi barwaye hari.
wowe ndimo ubona abandi barwaye ko bacecetse. Kuva mu gitondo uvuga wahamagaye abantu, hari nabo nahamagaye barimo ba John, abangaba abo nabo narabahamagaye kugira ngo baze mbabwire. Arambwira ati kuva mu gitondo, ahubwo uyu John nyine n'abandi twari dukwiye kubahamagara bakagusengera, kuko noneho abazimu kabisa abadayimoni bagaragaye. Kuko kuva mu gitondo wewe urimo uravuga mu gitondo nibiki ntiwoceceka nk'abandi, byagenze gute? Namwihorera anshiteke. Ariko nyuma y'umwanya munini cyane yaraho ndamubwira ati noneho wewe basi ngwino njyane kuri toilette. Ariko kuri toilette nari ntarajyayo, ibyo nakoraga byose nibikoreraga aho ngaho ryane, bitewe nuko nyine nari ndembye. Ndamubwira ati ngwino basi njyane kuri toilette. Araza, icyo yangoreye yanderuye bukeya cyane, gahoro nabi, nabwo bitameze neza. Ariko kubw'amahirwe mbona ndamufashe, noneho maze kumufata nshaka kuja guhaguruka, ariko nta mbaraga mfite. Noneho afashe amaboko yombi arayandengeje gutya mu ntugu, hanyuma ngenda asa naho nkurura. Turagiye tugiye kugera kuri toilette, nta cyari kinjanye kuri toilette, niho numvaga nshaka kugira ngo mpimire ndebe kuko nakize. Ndagenda tugiye kwinjira muri toilette, nje ninjiye mbere, nyuma yabwo hahandi rwa rugendo kubitamwo inani rufunguzo. Hanyuma icyo nakoze ntangira gupima kureba kuko nubasha guhaguruka, ariko ndi njyenyine hahandi nicara gutya hejuru ya toilette. Hanyuma ntangira gupima kugira ngo ndebe kuko nogerageza guhaguruka, birananira. Napimye nka kabiri birananira. Nyuma yabwo numva gusa ndarushe, ndakomanga hahandi muri toilette. Baraje barakinguye, hanyuma baje baramfata barandengeza bantaye hahandi ku gitanda ndarya. Umwanya muto nagiye ngo mu bitotsi, umwanya mutoya. Nyuma yabwo nicuye, hari none nko mu masaha moya kandi z'ijoro, numva nagize inzara ndashonje. Iyo minsi yose narwaye, simbizi nimba bafite uburyo bangaburiraga ni bwa bundi bumwe wenda bw'abaganga, ariko sinaryaga ikintu. Uwo munsi nsaba ibiryo, ndababwira ngo nibampeze ibiryo birarye. Baragenda bazanira ibiryo byo muri Faisal nyine baza baheza abarwayi, ndabigenda bimara. Noneho nyuma mbwiye umurwaza ati bino biryo bampaye ntabwo byushoboka, ndumva bitarimo bigira n'ahantu binkora, ndumva afite inzara taco bimariye. Barambwira ati se tujye kukuzanira ibindi hanze. Baragenda bazanira ibiryo hanze, ibyo biryo ndabirya nabyo ndabimara. Maze kurya bya biryo nibwo natangiye kumva mfite nk'akabaraka. Nagira gutya akaguru nkumva akaguru karimo karafata, nagira gutya akaboko nkumva akaboko nako karimo karafata. Tangira kumva ngize imbaraga. Ubwo ngubwo rero abantu batangira kundeba, abantu bari batangiye kundeba nyine ukuntu none nanjye nariye, uretse kuko nabandi bararyaga, ariko none nje sinaryaga. Batangiye kureba ukuntu mpaye ndya, ukuntu bimeze, n'ukuntu nashonje, n'ibyo ngibyo. Mu mwanya nibwo ndatangiye guhaguruka, ndatangira kuza ngenda nanje nijyana nje nyine kuri toilette, ariko nta kimenyetso kiragaragaza kuko nakize. Kuko n'abandi nabo bari barwariye iyo myaka barasohokaga. Ukuye njyewe ni nkaho burembe, nanisa naho ntakirembye, ariko uburwayi bwo nasaga naho bufite. Uwo munsi hari kuwa kane, siba kuwa gatanu. Kuwa gatanu niwo munsi madamu yari kuza kundwaza. Iyo iminsi yose ntabwo yandwajije, ariko ubwo ngubwo bari bamubwiye ngo nasiga abana hanyuma azandwaze anyicareho. Kuwa gatanu yaraje ansanga hanze, ndimo nzunguruka Faisal, ariko nubwo yansanze hanze nta kimenyetso cyari cyabaho kuko nakize. Amen. Habaye kuwa gatandatu mu gitondo, haje umuganga umwe muri abo baganga bamvuraga yitwaga John. Ariruka mu gitondo araza aratubwira ngo se ninde jende muri mwebwe. Ndamubwira ngo ni njyewe. Arambwira ngo amenye amakuru. Ndamubwira atoya, ngubwiraga amakuru. Wakize. Ibyo kure nje narabyiyumvaga, wenda abandi nibo bakekaga ko bitoshoboka. Arongera arambwira tubiceceke,
ejo ku cyumweru tuzongera no ku wa mbere nibwo tuzokubwira neza dukonfirime neza kuko wakize. Uwo munsi ku cyumweru barongera barapima basanga niko bimeze. Ku wa mbere nibwo haje abantu benshi muri sale, sinzi niba bandi baranavuwe. Harimo abazungu bamwe muri Kiba, harimo abandi bitwa ngo ni ba Romero nabo n'abandi bazungu, harimo abandi baganga bashinzwe ba specialiste b'imsiko bitwa ngo ni ba Jire, harimo abandi ngo ni ba Oze, abo ni abadokiteri baje ari benshi cyane aho ngaho muri Faisal. Ahageze babwira bahamagara muzehe, kuko muzehe papa niwe wari waje kugira ngo azambe impyiko. Icyabaye rero ba muganga baraza bahamagaye muzehe, nanjye twese turi kumwe, baramubwira ati umva tukubwire muzehe, umuhungu wawe yakize, mugende mushime Imana, mutange ibya 10, mutange n'amaturo kuko yakize. Igisigaye rero tugiye kuzomubaga tumukure mu ico gipira cyitwa dialyse, hanyuma tuzomuhangura agende atahe. Ubwo ngubwo twaraharaye uwo munsi kuwa gatandatu no ku cyumweru no ku wa mbere. Uwo munsi nyine ubwo ngubwo numvaga nanjye mu mubiri wanje rwose numva ndi muzima. Imana ishimwe. Amen. Amina. Noneho rero muri iyo ndwara, muri ubwo buhamya bwose, muri iyo ndwara yose ngerageze uburyo bwose bwo gusentetiza kubugira butoya, wenda nzaburambura n'abazabishaka. Ahangaha mfite agatabo nanditse ku buhamya, dore ngaka kavuga ngo inzira 3 z'ibisubizo. Aka gatabo rero niko karimo amagambo mu buryo burambuye, uburyo narwaye, uburyo narembye cyane burembera umungumu n'ibindi byinshi n'amagambo mvuye kuvuga ku burambuye ari ahangaha muri kano gatabo, inzira 3 z'ibisubizo. Nagerageje kukandika nyuma yo gukira. Hanyuma rero hariho ibintu by'ibyigisho 3. Kurya ibibi biza kugira ngo bitubere amasomo. Sinarwaye gusa ngo ngire ndeke kugira icyo nkuramo. Hariho ibintu by'inyigisho 3 nanje nzambwira abandi, cyangwa amasomo 3 nigiye mu ndwara. Abantu ngo mufate igihe musenge pe cyane, ariko nubona Imana iguhaye isezerano ujye wicecekera utegereze, ryotinda ariko isezerano ry'Imana rizasohora. Isomo rya 2 nzabwira abantu ngo neza ntihera. Muri ico gihe nari ndwaye, umuntu ashobora kwibaza akavuga ngo ese ni igiki wakoze kugira ngo Imana igukize? Inzani isengesho rimwe nasenze Imana, nubwo abandi bansengeye, ariko njyewe ku giti cyane inzani isengesho rimwe nasenze. Nabwiye Imana, mbwira Imana ngo Mana, nibura unyibukire kuri bimwe mu mirimo nabashije kugukorera. Ni isengesho rimeze nka ryari rya Hezekiya. Ndavuga ngo ungarurire ku minsi. Hari umunsi natekereje ndavuga ngo yabe Imana yari impaye kandi ibyumweru 2. Ibyumweru 2 gusa nigeze kubyifuzaho, kandi numva ko muri ibyo byumweru 2 hari icyo nzokora. Isomo ineza ntizihera, ibyo umuntu yakoze. Narapfukamye mbwira Imana, nanje senga ubwanje mu mutima wanje, mbwira Imana ngo Mana unyibukire. Ntangira gutekereza igihe kinini nagiye nanje mfata umutwaro w'abandi, sengera abandi, ndetse bamwe nkazangenda mbavuga nkavuga ngo nkarunaka. Nibuka n'ikindi gihe kimwe nigeze kujya gusenga ahantu hamwe, umuntu wantijije umwenda aja kunyaga uwo mwenda. Ibyo kuri naguye mu somo, kuko isengesho nasenze mbwira Imana ngo nyibukire kubyo nabashije kugukorera. Iminsi amajoro naraye, amasengesho nafashe nsengera abandi, nibura unyibukire umunsi umwe gusa niba nabwira Imana. Iryo sengesho nzanumva Imana yarabyumvise. Ora tizera umunsi umwe runaka uzayiturwa uri hano mu isi cyangwa se imbere y'Imana. Isomo rya nyuma rizarigora cyane abantu benshi ntibaza baryumva. Inzambwira abantu ngababwira ngo ibisubizo by'ibibazo by'umuntu, igisubizo cy'ikibazo cyawe kiba muri wewe. Iminsi Yesu yabaye hano ku isi yakunze gukoresha amagambo 2 mu bitangaza Yesu yakoze. Ijambo rya mbere Yesu yakoreshaga yagaza abwira abantu akababwira ngo kwizera kwawe kuragukijije. Iryo niryo jambo Yesu yakoraga.
ijambo rya kabiri akavuga ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Mu bantu Yesu yakijije benshi, bamwe nawe yitegerezaga ingwe yabareba akabona ngo bafite kwizera gushobora kumukiza. Mwibuka umunsi yageze mu Lusitira ngo yitegereje umurwayi umwe ngo abona ngo afite kwizera gushobora kumukiza. Uwo munsi ngo mwitegereje aramukiza. Abandi benshi ni abantu bagiraga uruhare rwo kumva inkuru ya Yesu bakihutira kugira ngo reka tugende. Hari umugore umwe murabizi namwe, uwo mumama ngo yararwaye, ariko icyo yakoze ngo yumvise Yesu aravuga ngo reka ngende mugore we gusa. Kubera iki? Ibisubizo byinshi by'ibibazo byacu duhura nabyo, njyewe nshobora kuvuga ngo 80% nibitubitsemo. Dukizwa no kwizera kwacu. Iyo twizeye Imana izigira icyo idukorera. Imirimo yacu myiza tuza dukora turi hano mu isi, iyo mirimo ntabwo izihera, kuko Bibiliya iravuga ngo Imana ntizikiranirwa ngo yibagirwe imirimo twakoze. Amen. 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 Amina. Amen. Amen. Byinshi bizanwa n'iki? Bizanwa no kwizera k'umuntu. Byinshi bizanwa n'ububasha n'ubutware twahawe n'Imana kuva twaremwa, ndetse n'igihe tuza dusoma ca Pentecoste. Kurya byinshi bitubitsemo. Imana izidukorera bike, ariko ibintu byo dufitiye ubushobozi ntabwo ishobora kubidukorera. Izitegereza kuko natwe twabikora. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo nushaka kurya ukore. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwenge bwawe nibuguta nanjye nzogusiga. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ridusaba kuko tugomba kugira kwizera. Kwizera gushobora kugira icyo kwatumarira. Ni ukuvuga ngo bya bibazo duhora dushaka nta handi biba mu muntu bwiwe. Bavandimwe bene data, mbashije kugezaho senteza y'ubu buhamya. Kuburambuye ni mu gitabo, kuburambuye wenda Imana nidufasha tuzogenda tugerageza uburyo bwose turebe ukuntu twobuvuga mu buryo burambuye, ariko hano turi twicaye tubashije kugira ngo tubagezeho buno buhamya mu ncamake. Mu magambo makeya nuko niko twakize. Uwo munsi abaganga baravuze ngo impyiko byanze bazitegereje ngo zimeze nkaho zitigeze zikora, ni nkaho zikiri nshasha. Bishake kuvuga iki? Birashaka kuvuga kuko Imana yampaye izindi mpyiko. Njya mbwira abantu ngo izindi ndwara zose nozirwara, ariko nza nibwira kuko impyiko ntozirwara, kuko ngira impyiko nshasha. Impyiko nshasha kuko izari zaraboze nyine, izindi nshasha ni nshasha n'iz'umuntu mutoya. Rero dusoza buno buhamya bwacu dushatse kugira ngo tugeze ku bantu benshi babasha kutwumva. Ibibazo bindi byose nshobora kubaheza nimero zanjye naho ntuye. Navuze ngo ndumushumba hano Rubengera, mushumba mu itorero rya Zayoni, ariko kandi mfite na nimero za telefone. Uwo bikenera ni 0783202029. Email nayo ni mukiza2@gmail.com. Ubishaka aho ngaho byaba ibitabo byaba ubuhamya kugira ngo tubuvuge mu buryo burambuye, wogira icyo abaza, iyo niyo adresse naho ntuye ni Rubengera. Nagira ngo soreza aho ngaho mbashimira cyane na bene data turi kumwe mwese. Imana imujire waheze umugisha. Murakoze. Utinye kugeza